uburyohe bw'imyandiko tubukomereze ku munyamerwe. Umunyamerwe ni ruhaya rw'isekurume rwa murarika icyanwa. Iyo yarasi igihembe udusekurume turayihunga. Igira ibihembe bireba inyuma, ikagira ubwanwa irarika iteka, igira umugara wo ku mugongo ikawushinga iri ku rugamba. Igira imihore myiza cyane, ikaba itungo ryo mu batindi. Iyo bayikuyeho uruhu rwayo abenshi muri bo baravugishwa. Iyumvire nawe uyu munyabugoyi ngo aravugishwa abonye igaramye. Yarazindutse ajya gusura se w'umugore we mu rugerero, agezeyo asanga barayibaga. Inyama ngizo hirya hino baragabagabana biracika, abana benshi barabya indimi. Aramwenyura akorora buhoro, arasuhuza barikiriza, bamuha icyicaro araruhuka, n'agataha baratumagura, umukuzi uraza yica inyota. Akebuka hirya aho bazigabana, amazi menshi amwuzura akanwa, akabona imbugita ziraca ibintu. Hashize umwanya uringaniye, nyina w'umugore we ajya mu kirambi, avugira mu gutwi kwa Ruhabuka, ari we mugabo we akunda cyane, ati murareba uko mugenza uriya mwana w'umunyarwanda. Wa muhungu bimujya mu gutwi, yirya icyara abyinisha intebe, arasukuma gukoma yombi, amasoni aranga buri uko agenza, arahaguruka ajya ku irembo, arinanura agaruka mu rugo. Igihe cyo gutaha kiba kiraje, agaseke keza barakamanura, inyama munani ziragasaga, bamuha umwana wo kumutwaza izo mboneka rimwe z'iyo mfizi. Imisozi 5 barayirenga, uwa gatandatu barasohora, abwira umwana asubira iwabo. Abwira abiwe icyo mu gasero, avuga amateshwa atagira uko angana, aravugishwa bishyira kera, ati nageze wanyu munsi y'uruhu, nsanga isasame barayibaga, ubwo isekurume biranteruye no ku kinyama cy'inzu ngo pi! Ngo nyikubite amazi, amaso yuzura akanwa. Bampa umukuzo ndawicarira, none rero umugore wanjye, mpiyo mbugita nzicanirize, umene isafuriya niyicarire, shyushya amazi yo kuzirisha, ushake n'ubugari bwo kuziteka, umene ikinono kivamo isosi. Nyirakanaka ngo abite mu gutwi, araseka cyane ibi byimazeyo, afatwa n'impumu arakumbagara, abira ibyuya yara amaboko, hashize umwanya arahembuka, ariruhutsa aratangara, aterega ruhaya yari inkozeho, ni isekurume ntisebanya, kereka utazi uburyo indurira niwe uyisebya ibi by'abasenzi. Ngibyo iby'umunyamerwe ku muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko.